Mwiriwe neza turabasuje kandi tubaha ikaze mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda yo kuri uyu mugoroba mugiye kugezwaho nanjye witonze Providence Shadia tuyahere hano iwacu mu Rwanda tubabwire ko Madamu Jeannette Kagame ifatanyije n'abaturage bo mu miryango y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo mu karere ka Karongi mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ni igikorwa cyabereye ku rwibutso rwa Jenoside rwa Bisesero ni igikorwa kandi hashyinguwemo 241 y'abazize Jenoside yaje isanga indi isaga 50,000 isanzwe ishyinguye muri uru rwibutso. Muri iki gikorwa kandi Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene mu kiganiro yasangije abitabiriye iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Bisesero yagaragaje uburyo Leta ya Habyarimana yashyize ingufu nyinshi mu kwihutisha no gushyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi muri aka gace. Minisitiri Bizimana kandi yashimye ubudaheranwa bw'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Bisesero ahari mu cyahoze ari Prefecture ya Byumba. Dukomeje n'amakuru yacu mu mujyi wa Kigali wasabye abikorera kugira uruhare rufatika mu guhanga imirimo mishya mu rwego rwo gufasha abatuye umujyi kurushaho kugira ubuzima bwiza. Ibi babivuze mu nama nyunguranabitekerezo yahuje abikorera mu mujyi wa Kigali ndetse n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali. Juventine Muragije Maria yaduteguriye inkuru irambuye. Imibare y'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare igaragaza ko mu mujyi wa Kigali mu myaka 7 ishize hahanzwe imirimo mishya ingana n'ibihumbi 400. Icyakora abagera kuri 16.6% batuye muri uyu mujyi bari mu bushomeri kandi abenshi muri bo ni urubyiruko. Basanga uyu mujyi wa Kigali n'abafatanyabikorwa bawo bakwiye kongera uburyo bafasha urubyiruko kubona imirimo. Aho mbona hambere dukeneye ubufasha cyangwa se hashyirwamo ingufu ni umukubakira urubyiruko ubushobozi cyane cyane mu bijyanye n'imyigire kugira ngo rubashe kubona ubumenyi, kandi noneho nirumara kubona ubwo bumenyi bubashe kubafasha ku isoko ry'umurimo mu gushaka akazi. Mu gihugu hose imirimo yahanzwe mu myaka 7 ishize igera kuri 1,300,000. Nyamara intego yari ukugera kuri 1,000,000. Gusa Minisiteri y'Abakozi ba Leta n'Umurimo ivuga ko gahunda ari ugukomeza kongera imirimo ihangwa ariko hakibandwa ku mirimo ihabwa urubyiruko. Faustin Mwambari ni umuyobozi mukuru w'umurimo muri Minisiteri y'Abakozi ba Leta n'Umurimo. Iyo tuvuze kwigira ku murimo, akenshi tuba dushaka cyane cyane rwa rubyiruko rwacikishije amashuri ariko bakaba bakeneye kwigira ku murimo igihe gitoya, ashobora kwigira mu ruganda, ashobora kujya muri TVET agahabwa amahugurwa y'umwaka umwe cyangwa y'amezi atandatu. Nyirango mu mibare mwabonye murabona ko ahubwo abo bantu iyo bafashijwe mu buryo bwo kwigira ku murimo, amahirwe yo kubona akazi ariyongera cyane. Akaba rero biri muri gahunda politiki y'igihugu yo kwigira ku murimo, ndetse Minisiteri y'Abakozi ba Leta n'Umurimo n'abafatanyabikorwa bayo twadukomeza gushishikariza urwo rubyiruko rutagize amahirwe yo gukomeza amashuri kugana izo gahunda bagafatanya. Umujyi wa Kigali uvuga ko bakora ibishoboka byose ngo imirimo y'uhangwamo ikomeze kwiyongera. Urujeni Martine, umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage. Mu buryo rero bwo guhangana cyangwa se ihangwa ry'imirimo ikenewe, harimo kwita cyane ku rubyiruko, kurufasha mu mahugurwa, guteza imbere ubuhanzi, kwita ku mirimo y'ubukorikori, ndetse no gushyiraho n'amashuri abyigisha, ariko by'umwihariko gukorana n'abikorera. Ubu umujyi wa Kigali abawutuye bageje igihe cyo gukora bangana na 69.9%. Muri bo abafite akazi bangana na 68% abashomeri ni 16.6%. Intego z'uyu mujyi ni ugukomeza guhanga imirimo mishya bafatanyije n'abikorera. Juventine Muragije Maria, i Kigali. Arakoze cyane Juventine Muragije Maria. Naho batuye mu murenge wa Rwinkwavu mu karere ka Kayonza baravuga ko kubona ibagiro rya kijyambere ryatumye bacika ku nyama batazi inkomoko, kandi binatuma buri wese ashobora kubona aho azihahira kandi mu buryo bumworoheye. John Bicamumpaka yaduteguriye inkuru irambuye. Abacuruzi b'inyama n'abahahira mu ibagiro rya Nyankora riherereye mu murenge wa Rwinkwavu baravuga ko aho iri bagiro ryubakiwe rikanashyirwamo ibikoresho byatumye batakirya inyama bataza aho zakomotse. Ibi nanone ariko byiyongera ku gucika ku ngeso z'ubuhigi n'ubushimusi bw'inyamaswa zo muri pariki y'Akagera byabaranze mu myaka yo hambere. Byahindiye imibereho myiza cyane cyane mu giturage ndetse n'ibigo byigenga, abakerarugendo, aho batabashaga kubona akanyama keza gafite isuku kujuje ubuziranenge,
ariko ku mahugurwa agiye atandukanye twagiye dukorana na Rika bagiye batwigisha uburyo gucuruza inyama zujuje ubuziranenge ari byiza aho twafashe ingamba zo gushaka ibikoresho byiza bigezweho bibika inyama amafirigo natwe gato n'imiryango yacu kandi hari cyo byahinduye mu mibereho ya buri munsi abana bacu nyine babona kwaboga ndetse n'abaturage n'abandi baturiye ibagiro barwanyije imirire mibi mu bana barwaraga bwaki imibare yaragabanyutse rwose cyane biri ku rugero rushimishije kubera yuko babonera akaboga hafi kandi mu by'ukuri baduhaye iminzani myiza n'ufite igihumba abona inyama abahigi babaye bake bitewe n'iki nta mururumba y'inyama ukibaho abahigi bagiraga umururumba bakajya mu ishyamba gushaka inyama none ubwo ubyaza baratwegereye rwose ubwo bagira umururumba keretse sinzi uko yaba ameze mbere mbere byo byari ibintu bigoranye kubera yuko akenshi babagiraga inyuma y'inzu mu ntoki bagaterura inyama bazizana mu nzu naho hantu hadasobanutse ibyo bikaba byavamo no kutuzana inyama zipfushije utamenya aho ziri icyifuzo ku bashinzwe imicungire y'iri wagiro ariyo koperative twubake ubuzima nuko ryakwagura imikorere turifuza ko turamutse tugize amahirwe dushyizemo imbaraga turamutse tuvuye ku iri bagiro ryubatse gutya tukajya ku iri bagiro riri ku rwego rwo hejuru byatuma tubona umusaruro uhagije kandi bigatuma tubona n'abakiriya bityo aho tugurisha inyama bigatuma hiyongera umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco asaba gukoresha ibagiro kuri byaza umusaruro bakazamura urwego rw'imibereho yabo bari byaza umusaruro kubera yuko no gukoresha amahirwe yuko hari isoko kubera yuko yivuze yuko hari amahoteli menshi bisobanuye yuko ubwoko bw'inyama bwose bwakorerwa kugira ngo bakore icyambere barebe kuziranenge ariko nanone banarebe yuko ibyo bahawe babikoresha neza icyo dusaba nuko kuba ryaramaze kubakwa rikwiye no kujyana n'impinduka z'ubuzima mu baturage bahariye cyane cyane abagize iriya koperative iri bagiro rikomoka ku musaruro uturuka muri pariki y'Akagera aho 10% byawo bisaranganywa abaturage baturiye pariki cyo nibica mu mpaka televiziyo Rwanda ikayonza tubikayonza twerekeze mu karere ka Rubavu aho bamwe mu baturage bari kwegerezwa amashanyarazi mu mirenge ya Kanzeze banengerejwe nuko nyuma y'igihe kirekire bategereje aya mashanyarazi ngo yatangiye kubageraho uretse ibyo kandi ngo uretse kuyacana gusa baniteguye kuyabyaza umusaruro bakora ibindi bikorwa bibateza imbere ni inkuru ya Fred Ruterana mu ijwi rya Jean Uwamahoro Mu murenge wa Kanzenze huzuye umuyoboro mugari w'amashanyarazi w'ibirometero 83 kuri uyu hashamikiyeho undi muto ugeze amashanyarazi mu ngo z'abaturage imiryango hafi 12,000 mu mirenge 11 niyo yitezweho kizabona amashanyarazi bamwe mu bamaze icyumweru baganuye kuri uyu muriro bavuga ko banejejwe no kubona aya mashanyarazi ibyahoze ari inzozi birujujwe nyuma y'igihe kinini bategereje natwe ubwacu ntabwo twari tuzi ko tuzabona umuriro ariko twarabubonye amarira twarize yahindutse ibyishimo cyane kubera ko turi gucana twabonye umuriro tubabaye kuko ni igihe kirekire cyane twawusabye ndetse dusaba na egiserensi yaje mudende ariko muri uyu mwaka wa 2024 yumvise ubusabe bwacu barawutuzanira ubu rero twatangiye gucana ndi mu bambere bacanye umuriro kubera nagiraga ikibazo cyane cyanyakatsi ndimo nza kugira amahirwe umubyeyi wacu aranyubakira mba mu nzu nziza igihe imaze kuzura babazanye ibiti by'amapoto igihe maze kuyitahamo none baduhaye amashanyarazi ubwo ndi gucana nta kibazo nta yindi mbogamizi mfite imirimo yo kwegereza abaturage imiyoboro y'amashanyarazi igeze kuri 75% abatarageraho kimwe n'abayabonye vuba barahiye ko agiye kubabera imbarutso y'iterambere ngiye ku giti cyanjye naza nkuko nabubonye naza guteganya kugura imashini yo kogosha nkajya nogosha byaba na byiza nkanasudira kuko n'uwo mwuga narawize nubwo nta bikoresho ariko mu by'ukuri tuzababyaza umusaruro nkuko tukeneye umuriro tugomba gucomeka imashini zireta ifu tugakora n'inzugi kugira ngo turi ahantu hameze neza
Ubuyobozi bwa REG ishami rya Rubavu buvuga ko uyu mushinga uzarangira mu mwaka utaha wongereye umubare w'abaturage bagerwaho n'amashanyarazi. Kugeza ubu rero muri ingengo y'imari y'umwaka ibihumbi bitanu by'abaturage nibyo tuzacanira, hanyuma abandi basigaye tuzabacanira mu mwaka utaha. Imiyoboro yose muri rusange yamaze kubakwa, igisigaye kikaba ari kugenda ducanira abaturage muri mirenge cumi n'umwe. Uyu mushinga nurangira abaturage bagerwaho n'umuriro w'amashanyarazi mu karere ka Rubavu bazava kuri 77% n'ibikenda ku ijana bagere kuri 85% ku ijana. Ni inkuru ya Ruterana Fredy mu ijwi rya Jeanne Uwamahoro. Abagize urugaga nyarwanda rw'amakoperative basabwe gushyira imbaraga mu kubwiza ukuri urubyiruko ruri mu makoperative kugira ngo rutazagira imyitwarire mibi nk'iyabo mu myaka yabo bageze mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Byatangajwe ubwo bagiraga mu gikorwa cyo kwibuka abahoze ari abanyamuryango b'amakoperative bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ni inkuru irambuye twateguriwe na mugenzi wacu Dosse Jeanne Gisèle. Nyuma yo gutambagizwa ibice binyuranye bigize urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali no gusobanurirwa amateka yagejeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, bashyize indabo ku mva banunamira inzirakarengane zirushyinguyemo. Gatera François ni umwe mu bagize urugaga nyarwanda rw'amakoperative, arasobanura uburyo Jenoside yamuhekuye n'uburyo koperative yamugaruriye icyizere cyo kubaho. Mbere ya Jenoside nari umucuruzi, aho Jenoside ibereye ntabwo nongeye gucuruza, sinongeye no gushaka kuba nashaka ikintu cyitwa ubutunzi bw'amafaranga. Nicaye mu rugo ntagira ikintu nongera gukora, mara imyaka ibiri ndasohoka iza no guhinamirana, abanzi barabizi ku buryo nagenderaga mu mbago. Icyiza cya koperative, nashimira koperative cyane cyane nkashimira ubuyobozi bw'iki gihugu burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wacu Paul Kagame, aho rashishikariza abantu kwibumbira hamwe. Nibwo natangiye kwegera abantu. Ubu rero ukuntu meze rwose murabona ko ndi umusaza usheshe akanguhe, maze kugira imyaka 70. Iyo ubona ngifite itoto rimeze ritya byonyine byabikwereka. Bamwe mu bagize uru rugaga bavuga ko batahanye umukoro wo gukumira ikintu cyose cyatuma Jenoside yongera kubaho ukundi. Ni uko tugomba kurwanya ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma Jenoside yongera kubaho. Dukurikije ibyo tubonye hano ndetse n'ubutumwa duhawe, tubona u Rwanda rwaragwiriwe n'amahano akabije. Icyo rero tugiye kubwira abandi bantu duhagarariye ni uko tubabwira ko bagomba kunga ubumwe, abantu bose bakunga ubumwe bagakomeza kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside kandi ntibayihe agaciro, n'uwo ari we wese ubitekereza bakajya bamugaragaza ku gihe. Buri bintu byose twagiye tubyerekwa, iyo rero niyo masomo dukuyemo, natwe tukagenda tuyabwira abataje hano uko ibintu bimeze, tubakangurira nabo kujya buri munyarwanda yumva ko agomba nawe gukore uko ashoboye agasura urwibutso ku giti cye. Umuyobozi w'urugaga rw'amakoperative mu Rwanda Umulisa Jeannette yasabye abagize uru rugaga kubwiza ukuri urubyiruko ruri mu makoperative amateka ya Jenoside mu kwirinda ko rwakora nk'iby'urubyiruko rwo mu gihe cya Jenoside rwakoze. Umukoro twabaha ni ukwereka urumuri ducanye hano ko ari urumuri rw'icyizere tugiye kumurikira abandi, cyane cyane urubyiruko rwacu ruva mu makoperative, turutoza kirazira kugira ngo ibyabindi abandi bana bagenzi babo baguyemo kiriya gihe cya Jenoside batazongera kwigwamo ukundi. Urugaga rw'amakoperative mu Rwanda rugizwe n'amakoperative 10,000 zigizwe na 6,000,000 z'Abanyarwanda. Dosse Jeanne Gisèle, i Kigali. Komeje n'amakuru yacu tubabwiye ko abatuye mu karere ka Ngoma bashimira ubuyobozi bukomeje kubegereza imihanda, bikaba bituma uyu mujyi ukomeza ugenda uhindura isura. Icyakora bamwe batuye mu bice bya Kazo na Remera barifuza ko nabo bashyirirwaho kaburimbo kugira ngo nabo babashe kwiteza imbere ndetse no guhahirana n'abandi. John Bicamumpaka yaduteguriye inkuru irambuye.
Abamaze kwegerezwa imihanda ya kaburimbo bishimira ko igenda izana impinduka muri umujyi wa Ngoma ibyo bafata nk'imbarutso y'iterambere. Ngoma wabona wayigeragamo kabona ntuzi ibyari byo. Ariko ubu ngubu uyu muhanda imihanda iri kugenda yo kunyuramo hano hirya no hino mu makaritsiye twajyaga tunagiyeho dufite ikibazo. Imvura yagwa ukamugenza ukamubwira uti njye ntabwo ndi burenge hano ariko umugenzi uramugenda ukamugeza hehe ukamugezayo turabyishimiye cyane ibi ngibi turi kubona abantu bari kuza batuye inaha cyane ubu rero n'akazi kacu kaziyongera kandi tugakore neza. Hari n'akandi gace Fundika IPRC kuri ubu karimo gukorwamo imihanda ya kaburimbo yoroheje naho abahakorera n'abatuye batangiye kubona ko ari inzira yo kwiteza imbere. Natwe dukorera mu Gakiriro umuhanda uje tuwukeneye cyane twakomeje tubaza ubuyobozi bakaba rero babishyize mu bikorwa ni igitego gikomeye cyane kuko baradufashije cyane amakamyo yazanaga imbaho ku isoko hano ryacu ryo Gakiriro byabaye guhoraga kukatiramo rimwe na rimwe bakazipakurira nzira ariko ubu ngubu imodoka zizabasha kubakata neza zibashe kutugeraho n'umukiriya uje utugana azaba anyura ahantu heza. Abana bacu nabo bajyaga banyura aho bajya kwiga ugasanga bagarutse buzuye ivumbi tukamesa buri munsi ariko ni ukuri tuzana impinduka tugiye gushyiraho ibintu ducuruze kuko abantu bagiye kujya bahanyura bajya mu mujyi Kimungo amamodoka hanyure. Turi abahinzi imyaka iva hari hepfo mu kabande byasabaga ko umuntu ayikorera akayijyana ku muhanda cyangwa se ku isoko ariko ubu imodoka zizazibasha kuzamo nta kibazo zize zipakiye imyaka ahantu iri. Hari n'abandi baturage ariko bamaze kubona ko nubwo harimo kubakwa umuhanda wa kaburimbo Ngoma Ramiro nabo uduce batuyemo tutasigara tutabonye kaburimbo kugira ngo nabo bagire umujyi uke. Leta irimo idukorera umuhanda uzaduhuza na Bugesera ariko hagataho tukaba dukeneye n'utundi duhanda duto ko mu makaritsiye kwa kaburimbo. Leta yarakoze kuduha umuhanda munini uduhuza na Bugesera ariko tukaba tufite icyifuzo yuko natwe tutuyira tuza mu mago twagahurire bakabana natwe baduteza imbere bagashyiramo kaburimbo. Umuyobozi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Nyiridandi Mapambano Siriac avuga ko uko ubushobozi buzagenda buboneka mu myaka iri imbere ibice by'umurenge wa Kazona Remera nabyo bizazirikanwa. Muri master plan ikitwa umujyi wa Ngoma urimo mu murenge wa Kibungo ukagiramo ice cya Kazo ukagira n'igice cya Remera aho hose rero hagomba kubaho kinyamuke bivuze ngo ibikorwa remezo tugomba kubihashyikiriza cyangwa se kubihageza ariko kubera yuko ingengo y'imari igenda iboneka ubu navuga ngo umujyi hano hagati kuri santire ya Kibungo tumaze kuhafungura buri mwaka tugira umuhigo tuzagukira mu murenge wa Remera ndetse na Kazo kugira ngo tugende twagura cya kindi kiri kuri master plan cyitwa umujyi. Mu myaka itatu ishize akarere ka Ngoma kamaze kubaka imihanda ya kaburimbo inyura mu mujyi ireshya na kilometero 11 n'igice hakaba harimo kongerwamo undi ureshya na kilometero 3. John Bicampaka, Televiziyo Rwanda, Ingoma. Arakoze cyane John Bicampaka. Nawe itsinda ry'abanyamakuru bo mu Rwanda bamaze iminsi itatu mu karere ka Musanze mu mahugurwa ku mikorere y'inkuru zijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'ingaruka izi nkuru zishobora kugira ku wahohotewe biyemeje gutanga umusanzu wabo mu gukora inkuru n'ibiganiro bifite imvugo zidakomeretsa kandi zubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Uwimana Emmanuel yaduteguriye inkuru irambuye. Ni abanyamakuru barenga 50 bagizwe n'abatari inkuru bakanazitangaza, abatokozi b'inkuru cyangwa editors, abakora ibiganiro ndetse n'abandi batari abanyamakuru b'umwuga bifashisha imbuga nkoranyambaga mu gutangaza amakuru y'ibirimo kuba cyangwa se ibitekerezo bitandukanye. Basobanuriwe uburyo hari imvugo zikoreshwa zishobora kugaragaza ko zibangamiye ihamwe ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Basobanurirwa n'ibyaha by'ihohotera rishingiye ku gitsina n'uburyo inkuru bakora zishobora kugira ingaruka ku wahohotewe. Bahamya ko byongeye kubahwitura mu kazi kabo. Hari nubwo wajya gukora inkuru wagera kuri tere wabona abagabo babiri bakaba bahagije ukumva ko nta mugore wundi uraza gukenera, nyamara itekereza umugore nawe yagombaga kuba afite cyagufasha kubaka inkuru yawe kandi ukageza no ku butumwa bwiza kubagukurikira mu biganiro dukora ugasanga nta gutumira
bombi ntumira abagabo n'abagore ukumva ahangiye gukora ikintu kiri politique abagore ntago bashobora gutanga ibitekerezo kuri sije ziri politiko ugasanga mu byukuri ni wowe wabyishizemo kubera nawe warerewe muri ya societe ariko ntawe wakomangiye ngo akwangire nana kwangira wenda azakwangira nk'uko umugabo yakwangira umunyamabanga shingo bikorwa w'urwego rw'igihugu rw'abanyamakuru bigenzura RMC Mugisha Emmanuel yasabye abanyamakuru ko mu bihe by'amatora u Rwanda rugiye kwinjiramo bagomba kwita ku ihame ry'uburinganire hari imyumvire yuko gitsina gore kitajya kenshi kikunda kugira comments ku mujya politique kandi turi mu gikorwa kira politique y'igihugu nuko bibutsa ikindi no kwinda stereotypes cyangwa se za mvugo zifatwa nko ku zinyuranyije n'ihame ry'uburinganire Umuyobozi mukuru muri Ministeri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ushinzwe guteza imbere uburinganire no kongerera abagore ubushobozi ngo yaboshya sirasi avuga ko hari ibigikeneye gukorwa bakeneye ko itangazamakuru ribigira mu ruhare ntabwo turagera ku buringanire nubwo ibyegeranyo bitandukanye bivuga ku Rwanda ruri mu bihugu biteye imbere mu byerekeranye no kubaka uburinganire ndetse no kuziba icyuho kijyanye n'ubusumbane bushingiye ku gitsina ariko nabwo turacyafite nibibazo tugihanganya nabyo ubwo rero media ni umufatanya bikorwa ukomeye wo kurwanya ibyo bibi ariko cyane cyane wo kubaka imyumvire nyine ituganisha ku buringanire abanyamakuru basabye Mije Profe n'abafatanya ibikorwa bayo gushyiraho inyandiko igaragaza imvugo ziboneye zikwiye gukoreshwa mu gukora inkuru cyangwa ibiganiro birebana n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina Aya mahugurwa yateguwe na Ministeri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Mije Prof ifatanije n'ishami ry'Umuryango w'Abibumbye ryita ku bagore UN Women Uwimana Emmanuel mu karere ka Musanze Arakoze cyane Uwimana Emmanuel inkuru ni nayo tugejeje ku musozo w'amakuru yacu kuri uyu mugoroba ndabashimiye ngena rutonze Providence Shadia mukomeze kugira weekend nziza n'ibihe byiza mwakoze cyane